ndabaramukije mwese mu izina rya Yesu, amahoro y'Imana nabe muri mwe. Dukomeje kubaha ikaze kuri Mutuyimana Leonera TV, ni mu mwanya w'ijambo ry'Imana. Turi kumwe n'umukozi w'Imana, reka tumuhe umwanya hanyuma atwibwire, atuganirize ijambo ry'Imana twamaze kumumenya. Tuguhaye ikaze, ibwira abakunzi bacu hanyuma tuganirize ijambo ry'Imana babamenye. Murakoze cyane. Ndabaramukije mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo wa Nazareti. Murakoze cyane kutwakira, murakoze kuduha ikaze. Icyo ni icya mbere. Hanyuma icya kabiri, Jean Paul Kimanuka, umuhanzi nkaba n'umuvugabutumwa, nkaba umupantekote, umunyamwuka. Hanyuma ntuye muri aka karere ka Gasabo, mu mujyi wa Kigali. Abadukurikirana bari hanze y'iki gihugu naho ngaho mbarizwa. Ikigeretse kuri ibyo nzi ko hari n'ibiganiro byinshi tujya tubanamo n'ubundi ku macano atandukanye cyangwa se ku mateleviziyo atandukanye, ariko uyu munsi ndishimye cyane kuba ndi kuri televiziyo Mutuyimana TV. Umugisha rero turanezerewe cyane rero kuba turi kumwe na mwene data, ndamukunda cyane kubera iriya ari ibivuga mu munsi w'iteka. Nta kintu wawuha, ntiwawuha veliti, ntiwawuha yitwa ngo haza hahirwa abana bahera. Njye nyita ari umunsi w'uwiteka, mbese ubwo nayise nkurikije uko nafashije. Birashika cyane mugani w'umurundi. Namaze gufashwa nyita umunsi w'uwiteka nyine. Nizajya nkubwira ngo ririmba umunsi w'uwiteka. Ariko kandi ni umunsi w'uwiteka. Reka dusenge Imana rero mutuganirize ijambo ry'Imana. Nta kibazo. Turagushimiye cyane mukunzi wacu Yesu Kristo, nshuti nziza, kuduhaye aka kanya kugira ngo twongere twumve ijambo ryawe. Reka rero natwe turitegeye amatwi, umwuzuzi ibikuzuye umukozi wawe, ibyuzuye ku mutima wawe, byadukuza bikatugeza ku gakiza kawe. Reka bari byo mwuzuza Kristo, kuko ni wowe uzi ibintu byatugira umumaro muri aka kanya. Ibyo amatwi yacu yakumva bikatwubaka, tukaba twubakitse, tukagera ku gihagararo gikize cya Kristo. Ibyo ngibyo bari by'umushyira ku mutima, natwe duteze amatwi rero uduye kubikira ijambo ryawe mu mitima yacu kugira ngo tutagucumuraho uko ibihe bigenda biha ibindi. Mu izina rya Kristo Yesu, amen. Murakoze cyane, Imana ibahereze umugisha. Nitwa Jean Paul Kimanuka, nk'uko mu mwanya washize nari maze kubivuga. Mfite umudamu n'abana batatu, abahungu babiri n'umukobwa umwe. Ndibwira ko abo bana bose mu ndirimbo yitwa Umwana w'umuntu ni hatari, indirimbo naririmbye nshaka guhindura abantu b'iki gihe baruhanije cyane, barushijeho kugora Imana ndetse no kuyihemukira. Abo bana ndetse n'umudamu, ndahamya neza ko hari abantu bagiye bakurikirana iyo ndirimbo, n'abandi baba batarayikurikirana. Ngira ngo ntacyo byaba bitwaye, niba bidashobora kubabangamira, nshobora kubwira abakunzi b'iyo ndirimbo cyangwa se n'abandi bakifuza kuyumva aho bayisanga. Okay, iyo ndirimbo yitwa Umwana w'umuntu ni hatari, n'izindi ndirimbo zigeze kuri 21 ziboneka kuri televiziyo y'Umuhamagaro TV. Umuhamagaro TV JP niko yitwa, Umuhamagaro TV JP, cyangwa se ukandikamo Jean Paul Kimanuka, ukandikamo izina ry'indirimbo, indirimbo zose n'ibyigisho byose ugahita ubibona. Hanyuma reka dutangire dusome ijambo ry'Imana ntiriwe ntinda, kubera ko igihe kiba kirimo kiradusiga, igihe kiba kirimo kiraducika. Reka tukibyaze umusaruro nk'uko kiri. Reka nsabe umusomyi wacu adusomere igitabo cy'umuhanuzi Daniel mu bice 11 umurongo wa 33 turageza ku murongo wa 35. Imana iguhereze umugisha muvandimwe. Amen. Daniel 11:3 kugeza kuri 3:5. Yego. Aravuga ngo kandi abanyabwenge bo mu bantu bazigisha abenshi cyane, ariko hazaba igihe kirekire bicwe n'inkota. Ariko abo banyabwenge bo mu bantu bazigisha abantu benshi, ariko igihe nikigera bicwe n'inkota, bazicishwa inkota n'umuriro bajyanwe ari imbohe. Ndetse haziyongeraho n'umuriro
no kujyanwa ari imbohe. nibagwa muri ibyo byago bazabona gufashwa buhoro. Igihe bazaba baguye muri ibyo byago byo kwicishwa inkota bazagenda bafashwa buhoro, ariko benshi bazafatanya nabo babariganya. ariko benshi bazifatanya nabo babariganya. Kandi bamwe muri abo banyabwenge kandi bamwe muri abo banyabwenge bazicwa kugira ngo bacishwe mu ruganda batunganywe. bazicwa kugira ngo babone uko banyuzwa mu ruganda rwo gutunganya, bageze igihe cy'imperuka kuko izaba igitegereje igihe cyategetswe. Amen. kandi bamwe muri abo banyabwenge bazicwa kugira ngo bacishwe mu ruganda batunganywe, bere kugeza igihe cy'imperuka kuko izaba igitegereje igihe cyategetswe. Aya magambo y'Imana arakomeye cyane. nje kugira ngo tuganire ku ntego y'ijambo ivuga ngo iki ni igihe cy'inkota. Iki ni igihe cy'inkota. Iki ni igihe cyo kumenagurwa kw'imbaraga z'abera zirimo ziramenagurwa. Iki ni igihe cy'inkota irimo irasogota abanyabwenge bo mu bantu. Ni igihe cyo gusharirirwa, ni igihe cy'umubabaro, ni igihe cy'ibyishimo ku batajijutse. Reka mvuge ngo kuri ba bandi Bibiliya ivuga ngo bafite amaso yo kureba ariko ntibareba, bafite n'amatwi yo kumva ariko ntibumva. Hari abantu benshi barimo barareba ibi bihe bakabibona nk'ibintu bisanzwe. Hari abantu benshi barimo barabona ibirimo biraba bakabona ko ari ibintu by'imikino. Inyamara ariko Bibiliya hano mu buhanuzi bwa Daniyeli hatweretse uburyo ari igihe cy'inkota. Ijambo ry'Imana ku murongo wa 33 riravuze ngo 33 riravuze ngo kandi abanyabwenge bo mu bantu abahisemo kujijuka. Bibiliya mu gitabo cya Yobu mu bice 28 n'umurongo wa 28 haravuze ngo dore kubaha, ngo maze ibwira umuntu iti dore kubaha Uwiteka nibwo bwenge, ngo kandi kuva mu byaha niko kujijuka. Bisobanuye ngo iteka ryose iyo umuntu ataramenya Imana aba akiri injiji. Uko ni ukuri niko Bibiliya bivuga. Kubaha Uwiteka nibwo bwenge kandi kuva mu byaha niko kujijuka. Bivuze ngo iki ni igihe cy'abanyabwenge bamaze kumenya Imana. Bivuze ngo umuntu wese wamenye Imana Bibiliya imwita umunyabwenge kuko abamaze kubaha iki, abamaze kumenya Imana, kabiri akagerekaho no kuyubaha no gukora ibyo gukiranuka. Petero yigeze avuga ngo mu mahanga yose umuntu wese ukora ibyo gukiranuka uwo muntu Imana iramwemera. Umuntu wageze ku rwego rwo kumenya ubwenge, umuntu wageze ku rwego rwo kujijuka ntashobora kuba atanejeje Imana. Lazima agomba kunezeza Imana kubera yuko yageze ku rwego rwiza rwo kuyubaha ndetse no gutandukana n'ubujiji. Hanyuma Bibiliya hano rero iravuze ngo abo banyabwenge bo mu bantu, abanyabwenge ni twebwe abanyabwenge kuko twamenye Imana. Ikigeretseho kuri ibyo turanasobanutse kuko ntabwo wabasha gusobanura aya magambo udasobanutse, ntibyakunda. Bivuze ngo turi abanyabwenge, ariko nubwo turi abanyabwenge igihe aho kigeze turimo turakora, ariko turakorera mu gihe cy'inkota. Inkota ni nyinshi. Hari inkota z'ubukene, hari inkota z'uko umuntu gusenga agomba gusenga ariko yihishe. Gusenga hari impamvu nyinshi zirimo ziragenda zigaragara, ariko uko birimo biragenda bigaragara kose ni impamvu zirimo ziraza ariko zibuza abantu gusenga. Iyo ni inkota. Inkota ni iki? Ni ikintu gitera ububabare. Nk'uko tubizi twese, inkota ni icyuma gicurwa
kigacurwa ku buryo bwiza, ariko kigahabwa amugi impande zombi. Ni ukuvuga ngo iyi nkota iyo bayigukubise, ibaze ko n'abasirikare burya bagira imbunda ariko bakagerekaho n'inkota. Iki cyuma ni icyuma umuntu yitabaza, ni icyuma umuntu akoresha mu buryo bwihuse kuruta uko wakoresha inkoni. Hanyuma iki cyuma ariko kirababaza, kirasogota. Niba bagiteye umuntu cyangwa bakagitera itungo, kirinjira kibaga impande zombi. Igihe turimo ni igihe cyo kubagwa ariko impande zombi. Nutagira inkota y'ubukene, uraza kugira inkota y'uko wize ariko ubura akazi. Kandi udepoze nk'abandi, udeporeza aho abandi badeporeza. Urimo urabyumva? Ariko nujya kubona ubone barafata abandi, we bakakwirengagiza, ukayoberwa se nuko ndinjije, nuko mfite isura mbi, nuko se ibyo ndimo, ibyo nize nibura barebye babona ntabyo nshoboye. Ukadepoza umwaka umwe, 2, 3, kugeza igihe cyose akazi ugahebeye burundu. Ni igihe cy'inkota. Wabyumvishe? Ni igihe cy'inkota. Ibi bintu niba hari ikintu kibabaza, ni ukugira lisanse, ukagira masters cyangwa ukagira n'izindi diploma zindi, ariko bikarangira ubuze iki? Bikarangira ubuze akazi kandi waragiye kugashaka. Ukubonye umva uko inkota ibabaza, ukubonye ngo ni umunebwe, ukubonye ngo nizanzererezi zirirwa zijya gusenga. Ni igihe cy'inkota. Ndagira ngo nkubwire ngo maze kuganira n'abantu benshi bagiye badepoza bikanga, bagasenga, Imana ikakubwira ati ariko humura. Nta kundi Imana yakubwira, igomba kuguhumuriza. Mbibutse yuko iki gihe cy'inkota nubwo tukirimo, ariko ni igisobanuro cy'uko iwacu si hano mu isi, ahubwo hari ahandi hantu tuzaba, aho tutazifuza lazo benefa enita laginiwe, aho tutazifuza akazi, aho tutazarizwa nuko twadepoje bakatwihorera. Ele donestar, eli winestar, enelobanestar. Ni igihe cy'inkota. Ndagira ngo mbabwire ngo umuririmbyi aherutse kuririmba, araririmba ngo imibabaro ni y'igihe gito, ijoro naryo ni iry'igihe gito. Aravuga ngo ndirira kenshi muri iyi si ndimo, ariko impamvu ibitera nta yindi, nuko ntarabona Yesu. Hazabaho igitondo gihoraho, ubwo ntazongera kurira ukundi. Haleluya. Ndagira ngo mbwire abantu badukurikiranye kandi batwumva, nimwihangane, aya marira turimo turarira n'ay'igihe gitoya. Reka dukomeze iri jambo muryumve neza. Abanyabwenge bo mu bantu bazigisha benshi, ariko ikizakurikira, ndagira ngo nkubwire muvandimwe, wowe Leonira turi kumwe, n'undi muntu wese uzatwumva, iki gihe turimo, abanyabwenge barahari ariko ni bake. Kigeretse kuri ibyo, naho bari hose barirengagijwe kubasha guhagarara ku maguru abiri ukavuga Imana neza, kubasha guhagarara ku maguru abiri ukabwira abantu ko bagomba kureka ubusambanyi, guhagarara ku maguru abiri ukabwira abantu ko bagomba kureka ibinyoma, guhagarara ku maguru abiri ukabwira abantu ko bagomba kureka guca inyuma y'abagabo cyangwa guca inyuma y'abagore, guhagarara inyuma y'abantu, guhagarara imbere y'abantu. Uri murabyumva? Guhagarara mu cyuho ukabwira abantu ko bagomba kureka icyaha n'igisa nacyo. Iki gihe iki ngiki turimo, uyu muntu nta gaciro afite. Naho abantu bakwihorera, mu yandi magambo, naho abantu bazamura amaboko bakakwereka ko bagushyigikiye, ariko ntabwo ari byo, baba bakubeshya. Ikimenyimenyi ni uko uzarushaho kubona uko wigisha, uko ubwira abantu kureka ibyaha, uzarushaho kubona abantu ubwo babikora ku rwego ruhambaye cyane, si uko batabyumvishe. Ni igihe cy'inkota. Ibi bintu biraza kubera iki? Birimo biraza kugira ngo bigereho binaniza abanyabwenge. Umuntu agereho nawe avuga ati nanjye ngiye kuvuga nk'iby'abandi bashaka yuko ngira gute, nk'iby'abandi barimo baravuga. Ndagira ngo mubwire ngo Bibiliya yavuze hano, iravuga ku murongo wa 34, haravuga ngo ariko kandi hazagira igihe cyo kwicwa, bazicwa, bazababazwa. Uri murabyumva? Ngo ariko kandi muri icyo gihe benshi, kubera ko ari igihe cy'inkota, benshi bazifatanya nabo babariganya. Wabyumvishe? Bibiliya hano mu gitabo muri Timoteyo wa kabiri, Timoteyo wa kabiri mu bice
mu bice 4 n'umurongo wa 3 tugejeje ku murongo wa 6, reka wumve uko havuga. Havuze ku murongo wa 3 ngo kuko igihe kizaza batazihanganira inyigisho nzima, ahubwo kuko amatwi yabo azaba barya yifuza kumva ibibanezeza, bazigwiriza abigisha bahuje n'irari ryabo, kandi baziziba amatwi ngo batumve ukuri, bazayoba bakurikiza imigambi y'ibinyoma, imigani y'ibinyoma. Murongo wa 5 ngo ariko weho wirinde muri byose, wemere kurengana, ukora umurimo w'umubwiriza butumwa bwiza, usohoze umurimo wawe no kugabura iby'Imana. Pawulo abwira Timoteyo, aramubwira ngo muri icyo gihe cy'inkota ntuzigere uyitinya, ntuzigere utinya inzara ngo ujye kuvuga ngo Imana iravuze itavuze. Ndagira ngo nkubwire ngo ubu turi mu gihe gikomeye, aho Bibiliya yavuze ngo benshi bazifatanya nabo babariganya. Yes, abantu benshi kubera inkota, kubera kubabazwa n'ubukene, kubera kubabazwa no kubura imyambaro, kubera kubabazwa n'ubushomeri, kubera kubabazwa n'indwara, bamwe bagiye mu bapfumu. Ni ukuri, ugasanga umuntu arasenga akajya kuba akagenda akajya mu bahanuzi, akajya mu mashyamba, akajya gusenga, akajya kubaza Imana, akajya gukurura amakuru. Urimo urabyumva neza, agashaka amakuru y'Imana. Ejo bundi vuba ahangaha mperutse kubwira umuntu yari arimo arambwira ati ni ukuri mu bintu byose bindaje ishinga, ati ndumva ngewe mparaniye kuzabona ubugingo. Noneho ndangije kandi turaziranye. Icya mbere yaturatuje umugore yarakubiswe, yaramukubise hafi no kumukuramo amenyo. Ibyo akabikora ajya gusenga, ibyo akabikora aririmba. Ni wa muntu umukubitanye, mwaganira iby'Imana gusa ntubimenye, keretse nkanjye umuzi n'undi muntu umuzi. Mu yandi magambo arimo aragira ati akavuga ati yewe mparaniye kuzabona iki? Ubugingo. Inyamara ariko yakoreye iyicarubozo abana, yakoreye iyicarubozo umugore. Mu baturanyi n'ahandi hantu mu bandi bantu bamuzi ntabwo yera imbuto. Wabyumvishe neza, ariko ngo arashaka kuzabona iki? Ubugingo. Uyu muntu arasenga, uramutse umuhanuriye ni ukuvuga ati gumamo, kubera iyo mpamvu akeneye kubona iby'Imana, ariko ntashaka gukora iby'Imana igeze gute ishaka. Hanyuma bene abo ngabo nibo Bibiliya yavuze ngo bazifatanya nabo babariganya. Urimo urabyumva? Kugeza kuri uyu mwanya uyu tuvugana, abantu benshi bararomotse, baromokeye bakurikiye kuba yakumva ijambo ry'Imana nk'iri ngiri. Ni ibintu binaniranye mu bantu, ahubwo arashaka ngo umubwire ngo Imana iravuze, Imana iravuze. Noneho hamwe n'umuntu yemera akaguha amafaranga, wumvaho abantu batandukanira n'ubwenge bakagera ku rwego rwo gukora iby'ubujiji kandi bitwa abantu b'Imana. Ugasanga umuntu ni umupagani, ni umusambanyi, ni umunyabyaha mu buryo runaka, ariko kubera yuko afite amafaranga akaguhamagara, we mutuye Imana Leonira, azi kujya utitira izo mene, kandi rwose wenda n'Imana igukoreramo n'ibyo. Urimo urabyumva? Ariko agutambitsemo ifaranga, akajya kuri telefone, tialo nyaruka hano ngize ikibazo cy'umusonga, ngwino ndebera ikibazo. Kubera ko inkota irimo iracamara, wabyumvishe? Umuntu akegura umutwe akiruka, arabizi naza kugera hariya kubera icyo bamutambitsemo ntari buze kubwira umuntu ngo yihane. Wabyumvishe neza? Araza kumubwira ati mva ko Imana ivuganye nanjye, ni ihembe ryari rije ariko irari gukijije. Inyamara ariko wenda uru ni urusonga ruzanywe n'uko agomba kugira gute, agomba kwihana kubera ibyaha. Hanyuma umuntu agatinyuka akavuga ati mva ko Imana imbwiye, agahita yongeraho n'ibintu. Mu by'ukuri ntabwo Imana ivuze, ariko kubera gutinya inkota, Mana we, kubera gutinya inkota agatangira tumva ko Imana imbwiye. Ariko Pawulo abwira Timoteyo, aramubwira ngo nibagutambikamo ibyo ngibyo uzababwire ko icyo Imana ikeneye. Umubiri ubasha gupfa, ariko hari ubugingo bwangirika kurusha umubiri. Aramubwira ngo ntuzigere utinya inkota, ntuzigere ureba kuri bitugu kwaha, ntuzigere ureba kuri ako kantu bakujombye, ntuzigere ureba kuri 5 bari buguhe, ntuzigere ureba kuri 20 bari buguhe, ntuzigere wita yuko ushobora no kuburara. Uzemera uburare, haleluya, uzemera uburare, ariko nurangiza ubabwire ko bagomba kugira gute, gukizwa, bagomba kugira gute, gukiranuka. Kubera ko ari igihe cy'inkota. Ubu tugeze mu gihe cy'abantu bashaka no kwiyamamaza. Aya ma YouTube channel turiho,
hamaze kubonekamo benshi batinya inkota, akavuga ati reka ngende hariya njye kubabwira. Herutse hari abantu tujya tuganira bari hanze y'iki gihugu cyangwa n'ahandi hantu mu isi, ariko kumva ko abanyarwanda twafashwe nk'indyarya za mbere ziba ku isi, twafashwe nk'ababeshi ba mbere baba ku isi. kubera iyo mpamvu umuntu arimo arahaguruka agatinyuka pe, ni ukuri kose kuzuye, ni umupagani arabizi nawe ugarabihamya, ariko agatinyuka akaza nk'aha ngaha akaza kuvuga ibintu bitabaye, akaza kuvuga ibintu bitari byo, akeneye kumenyekana mu bantu, ariko ni umwana wo kurimbuka. Gusa reka ntambutse ubu butumwa, umuntu wese ushobora kumva aya magambo, yaba ari uwo yaba ari muri izo ndyarya, yaba ari muri abo bantu biyitira izina rya Kristo, yaba ari muri abo babariganya. Bibiliya yavuze ngo benshi bazifatanya n'abo babariganya. Ndagira ngo mbabwire ngo haracyari amahirwe amwe, nimwihangane, ntabwo inzara zizabura kuza. Uhereye kera hose Bibiliya iravuga ngo Aburahamu Imana iramuhamagara imutandukanya na se, ariko iramubwira imujyanye heza, ariko biza kurangira kigenda hatangira guhura n'inzara, kandi nta nzara yari afite. Inzara iratangira iragira gute? Iraza. Kimwe cyo abantu badukurikiranye banyumve neza, umuntu wese wubaha Imana, umuntu wese wakurikiye Imana, ntazabura intambara, ntazabura ibibazo, ntazabura ingorane. Bibiliya yaravuze ngo amakuba, muri Zaburi haravuga ngo amakuba n'ibyago ngo ni byinshi ku mukiranutsi, ariko Uwiteka agira gute? Abimukindira muri byose. Bisobanuye iki? Uko byagenda uko ariko kose, abantu bakeneye kubabwira ngo nta makuba muzagira, kandi byararangiye. Uwiteka agaragarira hehe? Mu makuba. Iki kintu ucyumve neza. Umuntu akeneye kumubwira ko atazahura n'ibyago, inyamara Uwiteka iyo agomba kugaragara ku muntu, agaragarira hehe? Mu byago. Hanyuma abantu ugasanga, reka nkubwire, muri ibi byigeze kuririmba, hararirimba ngo ntihazabura intambara, ntabwo amahoro azahoraho, keretse Yesu atsembyeho urupfu n'ibyaha. Noneho iyi ndirimbo yikurikirana, ntihazabura intambara n'amahoro ntazigera ahoraho, keretse Yesu naza gutsembaho urupfu n'iki n'ibyaha. Aho ntihazatwimura, aho bapfa atujyane aho badapfa. Aho ntihazatwimura, aho barwara atujyana aho bagira gute? Batarwara. Hanyuma rero usanga umuntu avuga ngo ngende umukristo, nzahora ndiwe mu bintu byose ngeze kugupfa. Reka nkubwire kagatero ka nyuma kavuga ngo maze nintumirwa ngiye gupfa, nzagira ibyinshi mu bitavugwa, nzabona ihirwe ngiye mu ijuru. Noneho tekereza uburyo abantu batinya gupfa. Iki kintu cyo kuvuga cy'abantu bavuga ngo Imana iravuze itavuze, nta yindi mpamvu, ni ugutinya gupfa. Ni ugutinya gupfa. Ariko ndagira ngo mbabwire ngo Bibiliya yaravuze ngo hahirwa abapfa bapfiriye mu mwami, umwuka avuge ngo yego nibaze baruhuke. Ngiye kugana ku musozo. Abanyabwenge bo mu bantu bazigisha benshi, ariko nyuma y'icyo gihe bazicishwa n'inkota. Reka mbwire umuhanuzi w'Imana urimo arahura n'inkota. Reka nkubwire rero, muzi ko dushaka ubukire, ariko wakurikirana uhereye kera mu batubanjirije, ugasanga n'uwarakize umunsi Imana yamuhamagaye yatangiye gukena. Yatangiye gukena. Dukeneye kubaho neza, dukeneye kugira imiturire, ngo dukeneye kugira amaviza, ariko viza itarimo viza nziza ni viza ikujyana hehe? Mu ijuru. Iyo yitwa ngo iki? Kashi yayo ni ugusenga, hanyuma yamara gusinywa gahunda ntaye. Ni mu mwuka wera. Nibareke mbabwire, ikintu cyitwa gukiranuka niyo viza nkuru ijyana umuntu hehe? Mu bwami bw'Imana.
ese wagize ngo aya magambo muri iki gihe arakunzwe? Reka nyasoze reka nyasoze. Ariko Bibiliya yavuze ngo wehoho Kimanuka, weweho Jean Paul, weweho Mutuyimana, ntuzigere umanika amaboko utararangiza kuvuga ibyo gukiranuka. Ndagira ngo nkubwire ukuri, rimwe nigeze kujya Uganda, soreze kuri aka kantu k'ubuhamya. Nigeze kujya Uganda ariko ngenda inkota irimo irankata, ari bantumiye, ariko umuntu agira icyo arambwira ati rero nuramuka ugiye Uganda ukajya kuvuga ibindi bintu bitarimo amahoro, ukajya kuvuga ibintu bitari ibiryo, ukajya kuvuga ibintu bitari iterambere, ukajya kuvuga ibintu bitari rwose amahoro muri rusange, nta sente z'abaganda uzabona. Ndangije nanjye ndicara mfata Bibiliya, nanjye ndasoma ijambo rivuga ngo kuko wasabye kukurengera nanjye ndakurengeye. Ndavuga nti ndarijyana, nzarizamukaho, nzarigenderaho iminsi, ariko mbona isene. Ndangije ndagenda, Imana ibanza no kunkereza mu nzira, bamfatira gatuna, ndaharara, imbeho y'igatuna irantunarika, ewana kabisa irantunarika byanyabyo. Ndangije aho bandekuriye ndagenda aho nagombaga kugenda iminsi 2, nahagenze ngira ngo iminsi 4 niba atari 3. Nimugoroba nijoro ngezeyo baranyakira, bakinyakira bati twakiriye umusumba kuva i Rwanda, bati naza tubwire ijambo ry'Imana naturirimbe. Nkifata microphone ngiye kuvuga ijambo rya mbere, nasohoye ijambo ntazi ukuntu rinyicometsemo, rivuga ngo kubaho uri mu mwuka w'Imana. Iri jambo ndavuga ko atari ryo napanze, iri jambo ko nzi imbaraga ziririmo kubera icyo ari ryo rije. Nshaka kurihindura, nshaka uburyo nagoroza ragide nkakatisha, nkaza kugwa muri rya rindi, birangira byanze. Ahubwo najya nkumva hajirinde, ese ukagira ngo sinahise mbimenya ko Imana yabonye neza umugambi wanjye na gahunda no gutinya inkota, bikarangira. Umva, Imana yavuganye nanjye mu muntu uri mu mwuka wera, nigisha iryo jambo iminsi 3. Itorero ryose riri hano asanga harimo abasambanyi badanije abantu, umva, kandi bizerwa, ariko bafite abandi bagore b'abanyabyaha bapagani rwimbi. Itorero ryose riri hano. Hanyuma za sene barazimpaye kandi nababwiye ukuri. Urumva nashakaga kuzibona ariko nabatuburiye. Hanyuma Imana irabyangagira gute? Ndagira ngo mbabwire bavandimwe, usibye ko Imana itureka ikatubarira mu cyiciro cy'abarimbuka, ariko ndagira ngo mbabwire ngo ukuri kose kuzuye. Abanyabwenge bo mu bantu, nimwihangane mukomeze mubwirize ubutumwa bwiza, igihe cyo guhembwa kiri hafi. Bibiliya yavuze ngo bazicwa, kwicwa no kwicwa tuzicwa, ariko ntabwo tugomba kureka kuvuga iki, ntabwo tugomba kureka kubwiriza abantu. Tugomba kubabwira iby'ubutumwa bwiza, bakamenya Imana uko byagenda uko ariko kose. Kuva mu busambanyi niko kujijuka, kuva mu bujura niko kujijuka, kuva mu bintu byo kubeshya niko kujijuka. Inkota igeze ku rwego rwo gusogota umuntu, akemera akagaramira umugabo, akavuga ati gahunda nta yindi, bosi rwose twemere tubirangize, ariko ugire gute umpakaze. Uri umugore w'umugabo, uhemukiye umugabo, wirengagije abana mwabyaranye, mugabo icyo kinegu, itorero, Imana, urimo urabyumva, ukemera ukavuga uti rwose aho kugira ngo mbeho nkomeze kwicwa n'ubushomeri, rwose tubikore n'ubundi nta kibazo ni rimwe gusa. Ariko ndagira ngo nkubwire muvandimwe, igihugu cyose urimo, agace kose uherereye, umugabane wose uherereyemo, ndagira ngo nkubwire ukuri kw'Imana. Ubugingo burahenda. Ushobora kujya muri supermarket ukagurayo ibintu bitandukanye byo kurya, ushobora kujya mu mashopu ukaguramo imyambaro, ukagura n'ibindi bintu, ugashopinga, ukagira gute, ariko nta soko ricururizwamo ubugingo. Tugiye gusenga, ndagira ngo tugarukire aha murongo wa 35 ari nawo twasorejeho muri ibyo bice. Murongo wa 35, kandi bamwe bo muri abo banyabwenge bazicwa kugira ngo bacishwe mu ruganda, batunganywe bere kugeza igihe cy'imperuka, kuko izaba igihe igitegereje igihe kirekire. Nimureke mbabwire, abantu benshi bamaze igihe bibeshya bavuga ngo imperuka ntayihari. Abantu benshi bamaze igihe bihenda ngo imperuka ntizaba. Ariko iyo usomye ijambo ry'Imana rirakubwira ngo naho abantu bavuga yuko imperuka itinze,
ariko urupfu rwo ntirugize gute? Urupfu rwo ntirutinze. Ndagira ngo mbabwire, ntangariza umuntu wese igihugu cyose arimo, viza ukeneye, akazi ukeneye, Imana yakakwiciramo. Ibi bintu mbivuge ntya, ntabwo ngiye sindi kwiyamamaza, nta n'icyo ndimo ndasaba, ntacyo, ariko ndagira ngo nkubwire ngo akazi kose katarimo ubugingo Imana yabishatse yakakwiciramo. Ndagira ngo nkubwire ngo urugo rwose wajya kubaka urwubatse mu buryo bw'amanyanga, umugabo w'abandi wumva watwara wishe mugenzi wawe, umugore w'abandi wumva wakigarurira wishe mugenzi wawe, igihugu cyose urimo, umugabane wose uherereyemo, ndagira ngo nkubwire ngo ubugingo bukora icyaha nibwo buzapfa. Iri tangazo ndaritanze uryumve. Icyubahiro cyose wagira, icyubahiro cyo mu isi ntacyo. Hari indirimbo nigeze kuririmba, ndaririmba ngo nta heza hisi, amafaranga urayarya n'ubundi ndayo kuyarya, urayatunga inda yo kuyarya ukayibura, imyambaro ukayigira myinshi, wazajya wambara mwenda wose uhinduranya, n'ubundi ukabona ntuberewe. Kubaha Uwiteka nibwo bwenge, kandi kuva mu byaha niko kujijuka. Hari ibintu birimo hari ibintu, reka nkubwire Leoni, urabona ngo umuntu w'umudamu aratinya inkota, agasiga abana 8, agasiga umugabo, akajya kurongorwa n'undi mugabo. Umugabo agatinya inkota, agasiga impinja, agasiga umugore, akajya kuzana undi mugore. Wakurikirana amakuru neza, ugasanga uyu muntu yafashe Bibiliya yigisha abandi kwihangana. Kuki watihanganye? Yigisha abandi kubabarira. Kuki watababariye? Mu bice 2 n'umurongo wa 17 mu gitabo cy'Abaroma haravuga ngo ko mwigisha abandi mukabuza abandi gukora ibyaha, namwe mukabikora. Ko mubwira abantu kubera mwebwe. Mureke tureke gutukisha izina ry'Imana. Niba tuvuza amagambo, niba tuvuza kwihanganira inkota, twihanganira inkota uhereye kuri nge. Ubukene nibuza, intambara ntiziza, amagambo nahaguruka, kubura akazi nibiza, urugamba niruhaguruka, mbashe gukomera ntatsinzwe n'uburiganya bwa Satani. Ndagira ngo ntangariza abavuga butumwa bakomeje kujya kubeshya abantu ku YouTube, ntangariza abapasiteri bakomeje kujya kubeshya abantu. Ibi bintu reka mbivuge. Ntangariza abahanuzi bakomeje guhanura mu izina ry'Uwiteka, bakavuga ngo Imana iravuze itavuze. Ndagira ngo mbabwire ngo iyi mbaga, ubu bugingo bw'abantu benshi mukomeje kuyobya, ubu bugingo bw'abenshi mukomeje kuyobya, mumenye ngo igihe kirageze muryozwe ibyo mwakoze. Igihe kirageze wa mugore we ndabizi uzanyumva, wa mugabo we ndabizi uzanyumva, umva musore nawe mukobwa uvuga Imana kandi ukavuga Imana uyibeshyera. Ndagira ngo nkubwire ngo igihe kirageze nucika inkota ya Satani ntabwo uzacika inkota y'Uwiteka Imana. Ejo hari umuntu yampamagaye ambaza ku ndirimbo yanjye yitwa Indahiro. Arambaza ngo ariko indirimbo Indahiro waririmbye bura ntabwo wateraga abantu ubwoba? Mpita musubiza ngo uko bitekereza niko biri. Mu Kinyarwanda baravuga ngo uko ubajije ubusa ujye umusubiza ubundi. Naramubwiye ngo uko wabyumvisha uko niko biri. Ahita ambwira ati rega ubimbajije n'undi muntu waguye nawe nyine nta kibazo. Uko abitekereje niba riterabwoba niko biri. Sinzigera mbuza umuntu wese kumva uko yumva. Umurimo wanjye ni ukuvuga ibigendanye no kuvuga ngo nsubire n'inyuma njye gucengeza abantu mu matwi. Ibyo ntibindeba, ibyo bireba Uwiteka. Hanyuma bavandimwe, nagira ngo nivuganire n'abanyabwenge. Nubwo ari igihe cy'inkota, nubwo ari igihe gusenga bitoroshye, nubwo ari igihe gukiranuka abantu bavuga ngo ntibyoroshye, hari abantu benshi bakomeje gukora ibyaha. Wabaganiriza bakakubwira ngo, bagahita bakubwira ngo rega ngo Imana izi ko turi abantu. Wese ubundi Imana yakubwiye gukiranuka izi kuri marayika? Ubundi yakubwiye gukiranuka izi kuri umuntu? Abantu rero bavana inzitwaza aho ngaho, rega nanjye ndi umuntu. Uri umuntu ubundi Imana yakubwiye nyine yagutumye uri marayika se? Uri umudayimoni se? Uri umuntu nyine Imana irabizi. Rega nanjye izi intege nke zanjye. Nese ubundi ntizizi nyine. Izo sinzitwaza. Abanyabwenge mugume muri abanyabwenge, hanyuma abayoba namwe muyobe, kuko mu byahishuwe haravuga ngo igihe kirasohoye kandi kirageze, uwera akomeze yere, uwandura akomeze yandure,
umunyabyaha nareke ingeso mbi, kandi ukiranirwa areke ibyo yibwira, kuko igihe kije kandi gisohoye Uwiteka aje guhemba no guhana. Naho ukomeza kubona ko urupfu imperuka itinze, ariko urupfu rwo ruraje. Kandi ngutangarize ngo ikibazo gikomeye cyane gihari ni uko ushobora gukorera inyuma ya zeru. Bibiliya yaravuze mu gitabo cya Matayo, haravuga ngo benshi kuri urya munsi bazaza bambaza ngo mwami, twararirimbaga, twarahanuraga, twakoraga ibitangaza, tukirukana n'abadayimoni. Ngo ariko icyo gihe nzabasubiza ngo sinigeze mbamenya, nimumve imbere mwa nkozi z'ibi bimwe. Mu ndirimbo twaririmbye ngo hazaba hahirwa abana bahira hahera. Uravuga ngo uwo munsi nugera, uwo munsi ntiwawuha vewiti, ntiwawuha na etaje, uwo munsi nta kintu na kimwe wawuhereza. Iyo uyu munsi Uwiteka hari ikintu umuntu aba yawuhendahendesha. Hari abafite amamodoka meza, umunsi Uwiteka wagize akavuga ati fatira ya modoka ariko ndeke. Mbese iyo byashobokaga ko uyu munsi Uwiteka umuntu yawuhereza umwana, yajya avuga ati n'imfura yanjye ndayiguha ariko jyewe undeke. Yajya avuga ati jyana umugore nzashaka n'undi ariko jyewe undeke. Ariko ntibikunda. Umunsi Uwiteka uraje, kandi ibyo watunga byose, ayo wagira yose, amadolari, amapawundi n'amayero, akazi kose wakora, biro yose waba urimo, narivuze ngo ofisi yose waba urimo, umunsi Uwiteka uzayiguhubuzamo. Umunsi w'Uwiteka uzayiguhubuzamo. Ubu butumwa bwitwa ubutumwa ngo bw'iterabwoba. Hari n'igihe ushobora kuzabona komantere zivuga ati yewe, ati noneho wadutumiriye uyu munsi we ni hatari. Oya, ntabwo ndi hatari. Ubundi hatari bivuga icyago. Ntabwo ndi hatari. Ahubwo Yesaya yaravuze ngo umwuka w'Uwiteka Imana ari muri Yesaya 61 ngo yantumye kumenyesha imbohe ko zibohowe, ngo kandi yambwiye no kubwira abantu umwaka umwami Imana agiremo abantu imbabazi. Icyo ni icya gatatu, ni umwaka umwami aje guhora inzigo. Uwiteka aje guhora inzigo, kandi aje kubabarira abakeneye imbabazi, kandi aje no guhora inzigo kubanze kumva. Rero niba ukeneye imbabazi muvandimwe, reka nivugire nka 07882013 ndasubiramo 07882013. Uyu ni Jean Paul Kimanuka, iyo nimero yanjye ya WhatsApp. Hanyuma niba ukeneye ko dusenga uzampamagare, niba ukeneye ko dusenga uzanyure kuri Mutoyimana Leonira. Nimero ziwe ndabizi murazifite, ariko icyifuzo cyose waba ufite, urugamba rwose waba urwana narwo, ndagira ngo nkubwire ngo iyo nimero ushobora kwinyuraho ukampamagara, hanyuma tugasengana Imana. Uwiteka akakwishimira, akakubabarira gukiranirwa, yarangiza akazakujyana mu bwami bw'ijoro. Hanyuma nubwo ari igihe cy'inkota, ndabisubiramo, niyo ntego y'ijambo ry'Imana. Ariko abanyabwenge nimukomeze mukore iby'ubwenge, kandi mukomeze mubwirize. N'igihe cyo gupfa nikigera, Uwiteka azabana natwe. Mureke gutinya urupfu. Bibiliya yaravuze ngo ntimugatinye abica umubiri, ahubwo muzatinye abica ubugingo bakabujugunya Gehinomu. Mana Data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe nirishimwe, izina ryawe nirihimbazwe. Uri umwami mwiza, uri umunyembabazi, uri umunyembaraga, uri intwari mu ntambara. Ntabwo ujya ubura uko ubigenza, ntabwo ukiranirwa. Abantu barakiranirwa, ntabwo ubeshya, abantu barabeshya. Uwiteka ntabwo ujya uvuga ubujajwa, uri Imana ishoboye byose, uri umuremyi wacu, tukwijejwe cyane cyane n'uburyo ushobora byose. Dore mwami muri aya masaha turasenze cyane. Iri jambo ryawe wahishuriye Daniyeli, waramubwiye ngo ni igihe benshi bazicishwa inkota, abanyabwenge bazabwiriza abantu, ngo kandi muri icyo gihe ngo abantu benshi bazifatanya nabo babariganya. Unyuze muri Pawulo abwira Timoteyo, aramubwira ngo igihe kiri imbere, igihe cy'imperuka, abantu baziziba amatwi ngo batumve ukuri, bazakenera ubabwira iby'amahoro kuruta ubabwira ibyo gukiranuka. Ariko Uwiteka Nyiringabo, Pawulo abwira Timoteyo, aramubwira ngo ariko wowe uzemere kwicishwa n'iyo nkota, ariko ukora ibyo gukiranuka, kandi ubwira abantu banjye bahindurire ku gukiranuka. Aya magambo mwami Imana Nyiringabo, aya magambo mpaye kubwira abantu muri uyu mwanya. Dore mwami, imbaga nyamwinshi ni amagambo yirengagije rwose, ni amagambo ateye umugongo, ni amagambo ngo yiterabwoba, ni amagambo ngo ashaririye, ni amagambo ngo ataryoshye, kandi ngo bari bakeneye aryoshye. Ariko nyemerera
gukenera, yaba umunyabwenge umwe, yaba ukeneye imbabazi babiri, yaba abakeneye imbabazi ari batatu, uhindukirire abantu bawe nk'uko ijambo ryawe ryavuze ngo maze ubwoko bwanjye bwitiriwe izina ryanjye nibwicisha bugufi buri munsi w'ukuboko kwanjye bugasenga, nanjye nzabwumva mbubabarire. Urakoze cyane kuko utanze imbabazi mu baguciriye bugufi. Urakoze cyane mwami kuko uhindukiriye abantu bawe, nk'uko mwami Imana Nyiringabo wavuze ngo nibaguhindukirira nawe uzaduhindukirira, ngo uzongera ube umubyeyi wacu natwe tuba abana bawe. Urakoze cyane kuko mwami wumvise iri jambo agafata umwanzuro wo kuba umwana wawe. Urakoze nawe kumubereye umubyeyi, niko bwa Data wa twese n'Umwana n'Umwuka we. Urakoze. Amen, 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 amen. Yesu abahe umugisha bwo gukurikirana ijambo ry'Imana. Naho ubutaha. Mugira amahoro y'Imana.